Ibyo ukeneye byose Imana yarabifashe byose, ibipfunyika mu byo ugushakamo. Ni ukuvuga ngo ibyo ushaka muragendana, ibyo ushaka murabana, ibyo ushaka muraryamana nabyo, ibyo ushaka ubana nabyo. Ntabwo ujya kubishakira kure. N'ikimenyimenyi, ibyo tujya gusengera ntabwo bijya bituruka mu kirere bize ngo pa. Tubona bije nyine twasenze Imana, ariko iyo tugenzuye dusanga byaturutse hehe? Hafi yacu, byaturutse ku bantu tuzi cyangwa bigaturuka no ku bo tutazi. Ariko ni hehe? Ni mu bantu. Abo bantu ntabwo baba hehe? Ntabwo baba mu ijuru, ahubwo ni abantu baba ku isi, ni inshuti. Ntabwo Imana izaguhereza abashasha, abo ni abantu. Icyo Imana igushakaho rero ugomba kubanza ukimenye. Numara kukimenya, Imana izaguhereza ibindi.